Nshuti bakunze urubuga rw'amakuru n'ibitekerezo RNN, twongeye kubasuhuza tubaha ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi, tubifuriza no kugubwa neza aho muri hose. Nk'uko twabibasezeranije dutangira ibiganiro byacu, twabijeje ko tuzajya tubagezaho amakuru acukumbuye kandi tukabagezaho amakuru arebana n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu munsi rero tukaba twateganije kubagezaho ikiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Muti kuki iyo nsanganyamatsiko? Muri ibi bihe iyo ureba abita abanyepolitike cyane cyane abavuga ko barwanya leta y'u Rwanda, usanga barajwe ishinga no kuharabika isura y'igihugu cyacu no kukigaragaza nabi, kugishakira impamvu zose zatuma gikomanirizwa mu ruhando rw'amahanga, bityo ibyo bagaragaza iteka ryose, ibyo bashaka gushyira imbere bikaba ari ukugaragaza isura mbi y'igihugu cyacu, isura mbi y'ubuyobozi no kunenga ibikorwa byiza twagezeho. Ariyo mpamvu tuvuga tuti uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Muri iki kiganiro turibanda cyane ku magambo amwe n'amwe akoreshwa n'abo bita abanyepolitiki, ariko nanone turagaruka ku buhamya bw'abanyamahanga banyuranye twahuye nanone mu bihe binyuranye, bo bavuga neza uko babona ubuyobozi bw'u Rwanda, babona isura yacu, ndetse bakanezezwa banifuza yuko ibihugu byabo byakagombye kuba biyobowe nk'u Rwanda. Tutabatindiye, mwirebere amakuru n'ibiganiro byagiye bihita, namwe mwikuriremo ibyanyu. Perezida Kagame jewe namumenye muri 1986, namumenyeye i Buganda. Twarabanye i Bugande kandi twabanye neza. Hanyuma kandi yari umuntu je uko namubona personnellement, nabona ari umuntu ari discipliné kandi ordonné mu vyo akora. Jewe naramwitegereza nkabona ko ari umuntu abigira avec discipline et beaucoup d'ordre, kandi ivyo jewe nkabikunda. Je ndakunda, c'est des traits de caractère z'umuntu nkunda cyane, l'ordre et la discipline. Hanyuma nkabona kandi n'ubu ndamuravye n'ubu des années plus tard, ndaretrouva muri personnalité yiwe iyo ordre niyo rigueur niyo discipline. Ivyo jewe mbona ari ibintu vyiza cyane, mbona ari ibintu vyubaka, birubatse, n'ibintu bimufashije kubaka u Rwanda. Jewe ndabiraba jewe kubwiwanje. C'est un bon leader kuko urabona yuko afise détermination. Iyo akora ibintu abikora avec beaucoup de détermination, ntitworinda kuja kure. None umuntu aravye u Rwanda uno munsi biraboneka, biri evident yuko igihugu gifise umutegetsi acubatse neza kandi agikunda, kandi akunda n'abanyarwanda. Yego, ndamubonye Perezida Kagame, ikintu cya mbere nogira no mukeza cyane ku buryo ateje imbere igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda. No kuri nakarorero igihugu cy'u Rwanda kuri je mbona ari nk'akarorero pour abandi banyafrika. Iterambere u Rwanda rumaze kugeraho nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ntawe ritagaragarira, ndetse n'abarikerensa nibwira ko kenshi babikora nkana, babizi, babibona, gusa bagaterwa ishyari nuko ibyo u Rwanda rwagezeho atari bo byitirirwa. Abanyamahanga babibona ukundi, babona ubuyobozi bw'u Rwanda uko buhagaze, ndetse bakabona n'iterambere ryarwo uko rihagaze. Mwiyumvire ubuhamya aba twahuye baduhaye.
Bonjour, moi c'est Elisa Lou, je suis belge et je suis actuellement sur un vol entre Kigali et Bruxelles. Donc je retourne en Belgique après un séjour de 2 semaines au Rwanda. Qu'est-ce que j'ai pensé de ce voyage? Il était très riche, je pense, très riche en culture, très riche en paysages, en rencontres, en tout genre. J'ai beaucoup aimé, je pense que je reviendrai très prochainement. Pour le vol en lui-même, j'ai choisi Rwanda Air. Je pense que c'est un partenaire fiable pour les voyages en Afrique. Par rapport au service, j'ai trouvé ça très correct. Les stewards sont très intéressants, sont très à l'écoute. Service correct. C'est un voyage que tu pourrais recommander aux autres? Pour le Rwanda et pour la compagnie, oui, dans tous les cas. Au niveau du Rwanda, on a fait beaucoup de tourisme pour connaître l'histoire et aussi la culture du pays. On a notamment visité la forêt Nyungwe, le volcan du Bizoké. On a un peu randonné sur les rives du lac Kivu. En plus de visiter Kigali, le mémorial et également à Nyanza, le palais royal. Au niveau de Rwanda Air, je pense que c'est intéressant. C'est un vol longue distance, donc parfois c'est inconfortable, mais je pense que c'est fiable et c'est une bonne compagnie à choisir. Après la culture rwandaise? La culture rwandaise? Ouais. Oui, je l'ai trouvée très chaleureuse. Quelque chose du Rwanda? Du Rwanda, sa culture, son histoire. Moi, je connaissais pas du tout l'histoire du Rwanda avant la colonisation. Donc toutes les traditions rwandaises, j'en avais aucune idée. C'était très intéressant de voyager jusque-là pour ça. Ensuite, bon, il y a des choses, on ne parle pas directement de la culture, mais on la rencontre quand on va sur les marchés, quand on parle avec les gens. Une fois qu'on est sur place, on est forcément confronté à la culture, et c'est là que c'est vraiment intéressant. À propos de l'avion, il est confortable et ça, cet avion? Confortable. J'ai trouvé au niveau du confort individuel, c'est très intéressant parce qu'on a chacun un écran, on a de quoi recharger ses appareils électroniques. On nous fournit une couverture, un oreiller, donc il y a de quoi passer un bon moment malgré la durée du vol. uriya we akicara mu ngoro ye y'urugwiro akumva ko ibintu byarangiye. Nateye imikindo, amatara arashashagira, biriya iyo biga development, biriya byita modernisation, nta naho bihuriye na development. muriyumviye rero amagambo amwe akoreshwa aho muzehe Twagiramungu twagarutse no mu kiganiro cy'ubushize, mu mbabare ntibigaragare nko kumwibasira, ni ukugira gusa ngo tubahe icyitegererezo cy'amagambo akoreshwa, tubaho urugero rwa bimwe mu bivugwa n'abo bita abanyapolitiki. Ati imikindo si iterambere, imikindo ni modernisation. Ariko se ubitekereje neza ukareba isura y'igihugu ndetse n'iwanyu mu rugo, iyo bibaye ngombwa mutera indabyo kugira ngo hase neza, kandi iyo urugo rusa neza ni nabwo ruba rufite ishema, ruba rutewe ishema no kugusa neza. Niyo mpamvu mwambara mukarimba no ku cyumweru, mukambara imyenda mudasanzwe mwambara iyo muri mimini isanzwe. Ari nabyo nanone n'abanyamahanga basigaye bakunda kuvuga bati Kigali the cleanest city in Africa, bivuze ngo Kigali umujyi ukeye usukuye muri Afrika. Aho ibyo ngibyo atari iterambere ni hehe mu bintu bigaragarira n'amahanga? Ngo abatutsi, ikibazo cy'abatutsi ni ikibazo giteye inkeke mu kiriya gihugu. Sinigeze iyo abatutsi ndabazi, nabanye nabo, twashingiranye nabo, n'ubu turacyashingirana nabo, yewe no mu muryango nkomokamo umenye twarashingiye ab'ibwami, bari baje mu Kinyaga baje kubategeka. Nta muntu ushobora kunyigisha iby'abatutsi, abatutsi ndabazi. Umututsi utarategetse, umututsi utarahatswe n'umwami, umututsi utaragize ubutaka, ntabwo ari umututsi. Abo batutsi b'abahinzi ni ibyago kubera ko bishwe
mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane ejobundi intambara ya Twagiramungu ahakomeza njya mbyita no gukabya ati abatutsi ndabazi, iyo ntambara y'amoko muzehe Twagiramungu. None se ni wowe ubazi wenyine? Ni wowe wabanye nabo wenyine? Ahubwo ndabona hari usa nanone n'ushaka kwinjira muri gahunda, muri ya gahunda iriho uyu munsi yo gushaka guteranya abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mubateranya na leta, kuko ibyo ngibyo uratandukira cyane. Nagusabye muzehe nk'umuntu wayoboye igihugu, nk'umuntu twakagombye kwita inararibonye, icyo wakagombye gukora ni politiki ihuza abanyarwanda, ni politiki ituma twunga ubumwe, ni amagambo yoroshya hejuru ukurikije iby'igihugu cyacu cyanyuzemo. Twakagombye koroherana, kandi noneho nkamwe badukuriye mwakagombye kuba kwisonga rituma abanyarwanda cyane cyane urubyiruko rwinjira muri gahunda yo koroherana, tugashaka ibisubizo bikwiriye nk'uko urubyiruko ruri mu gihugu. Ndetse na bamwe muri iyi minsi nabonye hari gahunda yabaye y'urubyiruko, ntabwo nayigiyemo, ariko aho urubyiruko rurimo gushakira ibisubizo igihugu n'ejo habo hazaza heza. Naho ibyo byo gukomeza gushimangira abatutsi abahuta, iyo ntambara y'amoko nibyo nasabye nti mucire birarura. ariko mutu nawe nabonanye nabo ntabwo yarazi byose ko mbizi, ashaka kumenya ibyo kandi koko nibyo. Ye badurite namaze y'icyumweru gihe Twagiramungu Faustin maze kuva muri guverinoma y'Inkotanyi, nawe namubwiye ko Inkotanyi zamutera, we bavuga ati abayagambanye nazo. No, nawe nagambanye nazo, ko ibyo bintu twabivugaga mu numvaga babigwisa ngo ariko bari abantu bari muri Kongo. Ariko se Kongo ni Kongo ki? Kongo nacyo kiriya gihugu nacyo umuntu yagifata. Kwewe mbere nari mbuye araseka cyane yegama ku ntebe ngo nongo ntibishoboka ngo ukayaga ukanye ukafata iki gihugu ngo agaseka cyane. Yarambwiye ngo ndimwandikira nari mwandikiye nabizo ku mapaje 9 electrographie teto uyu murabona biri mu gitabo nanzapimira hundo ntabwo ari amabanga ubumve. Bukeye baramutera, yohereza ambasaderi Cimburu niko yitwa iwanjye, munaza mbaza uko bigira, nari kumubwira ko bigira atejewe. Umunyarwanda nibyo navugaga mu kanya gashize ko igahunda ziba zihari ziri mu mitwe ya benshi bavuga ko barwanya leta y'u Rwanda cyangwa ari abanyepolitiki, ko ari ikibara gishinga ari guharabika isura cyangwa se gushaka guteranya u Rwanda n'amahanga. Nk'umuntu wabaye minisitiri w'intebe, iyo ajya kureba umuyobozi w'ikindi gihugu agambiriye ngo kumuha amakuru y'igihugu cye kimufiteho, se mama uyu mugabo yari yagiye yarasigaye akorera inzego z'iperereza za Zaire, ese kiri premier ministre bwo yaba yarakoreraga izihe nzego? Ko abanyarwanda mwese muramuzi kandi muzi bye. N'uyu munsi noneho wakwibaza uti akora ibingana iki niba akiri minisitiri w'intebe cyangwa se akivaho da? Umugambi wa mbere wari uwo gukomataniriza u Rwanda, igihugu yarayoboye
aruteranya n'ibihugu by'abaturanyi. Bivuze ko n'uyu munsi birigaragaza niko kazi. Ese abandi bakorana nabo babigenza bate? Ariko byarigaragaje ejo bundi mu rubanza rwa Rusesabagina, byaragaragaye MRCD FRN muri diplomasi zabo nabyo byabaga ari uguharabika u Rwanda. Iteka ryose no gushakira u Rwanda ibintu bituma rusubizwa mu rwobo, gushakira u Rwanda ibintu birugonga, bikarugonganisha n'amahanga, bikarusubiza inyuma mu ruhando rw'amahanga. Nshuti bakunze urubuga rw'amakuru n'ibitekerezo RNN, ndagira ngo njye mbibukirize ko u Rwanda rurajwe ishinga n'iterambere rirambye, kandi hari ingingo 3 nyakubahwa Perezida wa Repubulika yakunze kutwibutsa abanyarwanda biyemeje kugira ngo ibyo byose na gahunda leta igamije zigerweho. Harimo kubazwa ibyo dukora, harimo gutekereza kwagutse, hari no gukorera hamwe. Nibyo rero ngira ngo rwose nkomeze nanjye nshishikarize mwese mudukurikiye, mutekereze ibyo ngibyo nk'abanyarwanda. Nibwo igihugu cyacu, niho kuko tugikunda tunakifuriza amahoro, kizagera ku ntego kiyemeze, niho kizagera ku iterambere rirambye nyakuri, niho kizagera ku bumwe busesuye. Gukorera hamwe, kwemera kubazwa ku nshingano twahawe, no gutekereza kwagutse. U Rwanda rero muri gahunda zarwo hari byinshi rwagiye rukora, muri buze kubona mu mashusho tubereka, nko kwita ku mutekano w'abaturage. Ubuyobozi bw'u Rwanda burajwe ishinga no kwita ku mutekano w'abaturage, imibereho myiza y'abaturage, iterambere mu buryo bwose bushobotse, bagafasha abaturage kwiga no kumenya uburyo bihesha agaciro, bakanirwanaho bakoresheje ingufu zabo, bakishakira ibisubizo bibaturutsemo. Ariho nko mu nzego zo kwirinda ibyorezo bimwe na bimwe, hagiye haba za gahunda zo kwigisha abaturage kwirwanaho. Urugero ni nka gahunda mu bihe byashize, igihe twahuraga n'abaturage za Nyamata, hari mu bihe igihugu cy'abaturanyi cya Kongo cyari kirimo icyorezo cyitwa Ebola. Ariko abanyarwanda mu gutekereza kwagutse, ubuyobozi bwashyizeho ingamba, butangira gukangurira abaturage uburyo mu kwirinda icyo cyorezo cya Ebola, ingamba zafashwe iyo Ebola itaragera mu gihugu. Kuko burya ngo iyo umuturanyi yatewe cyangwa inzu y'umuturanyi irimo gushya, ubu ntusinzira. Aho ngaho rero niho muri gahunda zo kubungabunga ubuzima bw'abaturage, kubashakira ibisubizo, kubafasha kwitekerezaho, u Rwanda rwafashe ingamba zo kwigisha abaturage no gutangira gahunda zo kubakangurira uburyo bwo kwirwanaho mu kwirinda ibyorezo nk'ibyo. Mwakwirebera amashusho. Turi gushyiraho iki gikoresho gishya dushingiye ku mabwiriza Minisiteri y'Ubuzima yatanze, ivuga ko ahantu hose hahurira abantu benshi hagomba kuba station de lavage, uhinjiye agakaraba mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya Ebola kivugwa mu gihugu gituranyi cya Kongo. Izi ni ingamba zafashwe n'igihugu cyose, ni ingamba z'akarere ka Bugesera ku buryo bwihariye? Ni ingamba zafashwe n'igihugu cyose, kuko ubundi ni amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima turi gushyira mu bikorwa, ariko
abantu nyine bagenda bashyira mu bikorwa ugutandukanye. Rero turi mu turere ntekereza ko twabanje wenda ahandi simbizi, ariko iyi ni gahunda y'igihugu. Mukaba mushishikariza se abaturage kuyitabira, ese barabizi ntibabizi? Nabonye umudaso atangira abantu akababwira ati mubanze mukarabe, ariko ukabona abantu barikanga, wenda ntibabwiye impamvu. Hari iki nakwita ikangurambaga ryabaye kugira ngo bigende neza? Urebye gahunda nibwo igitangira, nyine murabizi ikibazo dufite hari hakurya mu baturanyi bacu. Rero twebwe ubwacu ubu byatangiye uyu munsi, abantu benshi ntibari babimenya, ariko ubundi ntabwo twagombaga kujya gukangurira abaturage kubikora, natwe ubwacu tubishinzwe tutarabikora. Ubu rero kampanye zigiye gutangira gukorwa, ndetse tunazenguruke tureba, kuko ahantu hose hahurira abantu benshi, ibigo by'amashuri, ibigo by'ubuzima, ibigo by'ubuyobozi bigomba kugira iki gikoresho kugira ngo turusheho gufata ingamba zatuma Ebola itatwinjirira. Abaturage mufite mubona babyakira bate? Ese hari abamaze kubabwira icyo babyumvaho? Abamaze kugera hano bose babikunze, ariko kubera ko iyi tekinoloji bigaragara ko ikiri nshyashya, bakatubwira ati ariko se buriya birakomeye, bizamaraho igihe. Ariko ubu nirebye tekinoloji irimo ubona ari nziza, ni akantu kari simati, ukaraba udakozeho. Ubundi hari izo twe dusanga ngo ubanza gufungura, ariko ugasanga hafite impungenge zo kwibaza ngo ese uyu umwe yakozeho undi akongera agakoraho, si ikibazo. Ariko nk'iyi ngiyi urabona ko urakandagira ugakaraba ukagenda, nta mpungenge zo kuba n'umuntu yakandura indwara kuko undi yakozeho. Rero abo twamaze kuganira batubwiye ko ari byiza, bagenda batubaza ibiciro byabyo, ariko barabishima. Ubu se mwakwizeza abaturage ko iki kintu kizahoraho, cyangwa ni ikintu gifashwe kubera ingamba zikomeye zafashwe? Gifashwe kubera ingamba zikomeye zo kwirinda Ebola, ariko ubundi mu rusanzwe indwara ziterwa n'umwanda, cyane cyane kudakaraba intoki zisanzwe ziriho. Rero twifuza ko bizanakomeza na nyuma, nubwo icyorezo cya Ebola cyavaho, gukaraba intoki ubundi ntibyakabaye bivaho, ariko ibi byafashwe kubera izo ngamba, icyo kibazo dufite twanga ko icyorezo cyatwinjirira. Uretse mu butegetsi bwite bwa leta cyangwa se mu buyobozi, hari ahandi hantu muteganya kubikoresha, nko mu tubari, nk'ahantu mu mashuri hose, ese naho harateganyijwe? Yego, ahantu hose hahurira abantu benshi, ni ukuvuga nyine ku biro by'ubuyobozi, mu mashuri, ibigo by'ubuzima, mu maresitora, mu isoko, hose turashaka ko babikora. Deja ari n'ababikoze mbere yacu, ariko ubu noneho kuko natwe tumaze kubikora, nibwo tugiye gufata umwanya uhagije wo kuzenguruka abatarabikora, tusabe kubikora, tubasabe ko babishyiraho. Ababikoze ni byiza, ariko turashaka ko ahantu hose hahurira abantu benshi mu rwego rwo kwirinda babikora. Iki gikoresho ndabona igikoresho gishobora kuba gihenze, kandi muravuga yuko kizajya gikoreshwa ahantu hose, no ku bantu wenda bigenga, bafite utubari, resitora n'ibindi. Iki gikoresho ntabwo cyaba gihenze cyane ku buryo cyazagora Abanyarwanda? Nanjye nkibona bwa mbere natekerezaga ko gihenze cyane, ariko ushingiye ku kamaro kacyo, mu by'ukuri ubona ko kidahenze cyane, kuko ubundi iyi ni product narebye bambwiye ko ikorerwa mu Bushinwa. Gikorerwa hano ni kuyihuza, ariko hari n'akandi gace kari hasi mureba k'ibiti twita palete, kuko kidakwiye kuba giterekwa hasi. Ubundi muri product ntago kabamo, ariko ngiye kubigura nahise nibaza ngo ese nk'umuntu udafite amakaro yatereka gute? Aka ko hasi kagiye, kuko nayo babwiye, ariko nabo ababikora baza gusanga ni ngombwa, babonye n'ubwenge nabunguye ngo bagiye kujya babikora babitangane. Rero iyi produit ubwayo itariho kariya, bashyizemo na TVA, bihura hafi 75,000, ariko bakongera kariya ko hasi, kuko nabo bagakoresha ku babaji, birazamuka bikagera ku 91,000. Ubu bwagazanga gafite 91,000, ariko ukurikije akamaro kako ntabwo mbona ko bihenze cyane. Karibuze dukarabe intoki, nakandagira ngaha amazi urangiza ukanda isabune hano izi, maze ukarabe neza. Kubera iki ngara? Turi mu gikorwa cy'isuku turwanya na Ebola, twirinda ko yatugerera mu gihugu cyacu. Naho ni ibintu ari byiza cyane. Harimo isabune. None se isabune irimo umuti cyangwa amazi arimo umuti? Nta mazi arimo umuti. Harimo umuti n'isabune rwose, nta kibazo, ni special. Shira isabune nanone.
ugashyiraho isabune cyangwa ukandire urabona ko ibintu ni byiza cyane bituma ibyuya bitaguma mu ntoki ngo nsuhuze abantu cyangwa n'ubundi mbapepere bihita bivamo byihuse cyane ibintu ni byiza kabisa batuzaniye ni byiza cyane abari babwire baze rero bakarabe karibu nawe ni muze dukarabe namwe muze mukarabe hano turimo turakaraba kugira ngo turwanye Ebola muze niko hega umaze gukaraba kugira ngo mu rwego rwo kwirinda iki gikorwa se ukibonye ute kirashimishije ni igikorwa kidasanzwe bimeze bite kirashimishije n'igisanzwe ariko kirashimishije kuko ubu umwanda nayo mfite mu ntoki isuvamo ku buryo mbaye wenda hari ibyo nari nkoye ahandi ubu uwo nasuza nago namwanduza ni cyiza cyane kirashimishije ni icy'agaciro cyari gikenewe nakangurira n'ahandi hose bitari ahantu hajya abantu benshi ko byahagera bino bintu bakagumya babikoresha. Murakoze cyane. Murakoze. Mwebwe se nkawe urimo kwakira abantu impamyabushobozi impamyabumenyi warahuguwe byifashe twarahuguwe kurwanya Ebola dukoresheje tuno kandagira ukarabe twa kijyambere dukaraba intoki tunazisukura kugira ngo turwanye Ebola. Ngira ngo murabona ko iyi ngiyi ari kandagira ukarabe turi mu gikorwa cy'uburyo bwo kunoza isuku mu ntoki mu rwego rwo kwirinda indwara zitandukanye cyane cyane twirinda Ebola kuko murabona ko Ebola irimo isatira Afurika tugomba kwirinda hakiri kare rero twebwe nk'u Rwanda kugira ngo tuyikumire itinjira mu gihugu cyacu kugira ngo mu mibare igaragara Minisiteri y'Ubuzima nk'uko ibigaragaza mu Rwanda ntago Ebola irahagera ariko mu gihe tubona ko yamaze kwinjira mu bihugu duturanye natwe tugomba kugira izo mpungenge tukirinda hakiri kare mu rwego rwo kwirinda rero ni ngombwa ko dukaraba intoki kugira ngo twirinde ayo matembabuzi iyo ari yo yose twahura nayo mu gusuhuzanya ndetse gukaraba intoki ni igikorwa cyiza cyo kugira isuku no kwirinda indwara zindi zitandukanye nuko Ebola bidahari ariko ni ngombwa ko tugira isuku. Ubundi twakoresha utujerekani tugakoresha tukwe n'isabune ariko noneho ibi ni agashya rwose tubonye mu by'ukuri akarere kacu ka Bugesera gafite iterambere ryinshi kariho kageza ku baturage. Urugero byatangiriye ku murenge bigera no kwa ADPR no mu bitaro hose bigiye bihari. Rero kuba tubonye ibi ngibi nta kandi karusho n'abaturage bagiye kubona mu buryo bwo kwirinda umwanda. Nashishikariza n'abandi bataragera kuri iterambere ryacu kugira ngo nabo babigereho. Ni nako byagiye bigenda mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 nubwo ingamba zari zigakaye kubera ko ikibazo nacyo cyari gikakaye. Hari benshi bashatse kubyuriraho ndabyibuka n'ababita abanyepolitike nabwo bashatse kubyuriraho ntibashakaga kureba ikibazo imbaraga kizanye ubukana gifite ngo barebe ko ibisubizo bitanzwe nabyo bifite ubukana kabone nubwo byaba bibangamiye leta ndetse n'abaturage. And reduce the risks of health workers at the front line in the fight against COVID-19. Izi robot zigiye kutworohereza akazi cyane zifasha abakozi bo kwa muganga abadoktori abaforomo n'abandi bakozi batanga serivisi hano mu bigo twitaho abantu bafite ubwandu bwa COVID kuko hari imirimo abo bakozi bo kwa muganga bajyaga bakora nko gufata umuriro n'ibindi bipimo byo kwa muganga izi mashini zishobora gufata. Bityo rero bikaba byatuma abaganga bagira ibindi bahugiraho cyane cyane nko kurikirana umurwayi ari kugenda yoroherwa. Iyi mirimo nk'iyo ngiyo isanzwe ibi byuma byabashije kuyikora. Muri gahunda za leta zo kwita ku baturage no kwita ku mibereho yabo hari gahunda yashyizweho iba kabiri mu kwezi mu gikorwa bakunda kwita Car Free Day. Bivuze ngo umunsi wo kwibuza imodokari niko nagenekereza mu Kinyarwanda. Uwo munsi ni umunsi umujyi wa Kigali washyizeho abaturage bose bo mu nzego zose ndetse n'abayobozi
bahurira mu gikorwa cy'ubugororangingo. Ibyo bikaba biri muri gahunda yo kurinda ubuzima bw'abantu no kubamenyereza kwirinda bakoresheje ubugororangingo, bakoresheje siporo. Aho ngaho niho rero muri icyo gikorwa bahura bagasabana, bagakora imyitozo ngororamubiri itandukanye, ndetse hakabamo na gahunda yo gupima bamwe uburwayi butandukanye, bityo bakafatiramo n'ingamba zo kubwirinda. Izo ni zimwe muri gahunda leta ishyira imbere. Abavuga rero ngo leta ngo yibanda ku mazu gusa, ngo leta yibanda ku byatsi, ngo ku isuku, ngo ku mikindo, aho muribeshya. Murambura amaso niba mutabibona, niba atari ukwigiza nkana. L'évaluation ne peut être que positive sur différents aspects. La première, au niveau santé, c'est que c'était quelque chose sur laquelle je n'ai pas insisté, mais en fait, l'idée de la journée sans voiture, c'est pas seulement pour permettre aux gens de faire du sport, c'est aussi pour diminuer la pollution, parce que nous n'avons pas encore vraiment un problème très important de pollution dans la ville de Kigali, mais dans les villes où il y a pollution à cause du nombre de voitures, la journée sans voiture est quelque chose de très important. On fait ça à Paris, on fait ça à Bruxelles, on fait ça dans beaucoup d'autres pays. Ça diminue les gaz qui contribuent à l'effet de serre, et ça diminue les maladies respiratoires dues à la pollution, et donc ça a aussi un impact économique, puisque ce jour-là, les voitures ne consomment pas de carburant, mais aussi si on épargne les maladies respiratoires à la population, on sauve tout un budget pour les faire soigner quand ils sont malades. Mais aussi, même au niveau international, il y a eu évidence, il y a eu recherche qui a montré que le fait de ne pas prévenir les maladies non transmissibles coûte plus cher que de les prévenir. Donc on a dit que l'impact sur l'économie mondiale, notamment dans les pays en voie de développement, va dépasser les 7 trillions de dollars dans les années 2030 si on ne fait pas ce qu'il faut pour la prévention. Donc l'impact économique des maladies non transmissibles coûte beaucoup plus cher que le prix ou le coût de la prévention. Et je pense que ça, c'est un facteur que auquel les gens ne pensent pas souvent, notamment ceux qui sont négatifs par rapport à ça. Mais dans nos pays, au Rwanda, dans les pays en voie de développement, dans les pays dans l'Afrique subsaharienne, nous n'avons pas les moyens de traiter les maladies non communicables. Nous n'avons pas les radiothérapies pour traiter les cancers. Nous n'avons pas accès à la chirurgie cardiovasculaire. Au Rwanda, nous allons commencer notre première installation de radiothérapie qui est fonctionnelle maintenant, mais ça a un coût important et ce n'est pas dans tous les pays qu'on a ça. Et donc, tous ces moyens pour traiter les maladies non transmissibles coûtent trop cher, beaucoup trop cher, et c'est pour ça que même au niveau politique, même au niveau économique, c'est plus rentable d'investir dans la prévention. Et c'est ce que nous faisons ici au Rwanda. C'est je pense, une très bonne orientation au niveau de la politique de santé que de mettre beaucoup d'efforts dans la prévention des maladies, non seulement non transmissibles, mais aussi des maladies transmissibles. Comme ça, on sauve beaucoup plus de vies, on sauve beaucoup d'argent, et je pense qu'on est dans la bonne direction. mugerageze mugarure ibitekerezo mu nzira, mufatanye n'abandi, mufatanye natwe twese gushakira igihugu
n'abaturage cyabagirira akamaro. Bakunze urubuga rw'amakuru n'ibitekerezo RNN, nibyo koko hari gahunda nyinshi n'urugendo kandi ruracyari rurerure, ngo ntabyera ngo de. Hari ibikorwa twese dushima, abayobozi bacu bakora amanywa n'ijoro kugira ngo bageze ku banyarwanda iterambere rirambye n'ubumwe busesuye. Abanenga nabo bafite ibyo baheraho n'ibyo bitwaza, nubwo tubona nta shingiro rifatika bifite. Ikitunezeza cyane nuko hari abanyarwanda benshi bo muri diaspora batabona ibintu kimwe n'abo baturanyi babo, bo barabishinga no guharabika igihugu no kugisebya no gusebya ubuyobozi, bo bagafata ingamba zo kwitabira ibikorwa byo kwiteza imbere no guteza igihugu cyabo imbere. Ni muri urwo rwego twagiye dukurikirana benshi basuye igihugu ndetse bakagira n'umuhate wo kugishoramo imitungo yabo kugira ngo barusheho nabo kugiteza imbere. Gahunda yo guteza imbere inganda yatangiye muri 2006. Hariho gahunda yo kugira ngo inganda aho zari ziri ahantu hose hatandukanye zize zishyirwe hamwe kugira ngo niziri mu gishanga ziveyo, ndetse noneho iyo bavuze ngo ibintu bijye hamwe biba n'uburyo bwo guteza imbere n'inganda n'abashaka gushinga inganda no gukurura abashoramari. Aha rero niho hateguwe kugira ngo hashyirwe inganda. Hari hatuye abaturage, haba expropriation, baza kuhimurira inganda. Aka gace turimo nta kibanza na kimwe gisigaye kitafashwe. Ibibanza byose byarafashwe, 95% batangiye kubaka. Ubwo ndi kuvuga batangiye ntavuze barangije. Ibibanza bisigaye bitaratangira kubakwa ariko nabyo bifite ba nyirabyo ni ibibanza 5. Ba nyirabyo babaye batinzeho gatoya ariko nabo bagiye gutangira. Haro dufitemo inganda nyinshi zitandukanye zikora ibintu bitandukanye. Harimo inganda zo mu gihugu z'abene gihugu b'Abanyarwanda, harimo aba hano muri East Africa, hakaba n'abakomoka mu bihugu byo hanze. Kugeza uyu munsi dufite abakozi hagati y'ibihumbi 4,600 n'ibihumbi 5,100 bakora hano ku munsi. Bivuze yuko ari abakozi benshi kandi bazaniyongera kubera yuko ntabwo inganda nyinshi zari zatangira. Murabona nka kiriya kizu kinini hariya ni inganda zose zahoze Igikondo, aho bita Igikondo mu gishanga. Mbere yuko wenda tuzengurukamo harimo wenda bakwifuza kumenya bati mbese ibintu biyoborwa gute. Icya mbere nuko ubu butaka leta imaze kubwexpropria yabuhaye umushoramari ari we mu cyongereza twita developer, ni prime economic zone. Ariko ntabwo leta yabitanze ngo yegereyo kubera yuko RDB yasigaranye uruhare rwo kuba regulator. Regulator rero icyo akora
ari hagati y'abashoramari, nubwo nawe ari leta ariko ari hagati y'abashoramari na leta kugira ngo hatazagira ubangamirwa. Umushoramari ugize ikibazo areba regulator ndetse na leta nayo kugira ngo amabwiriza n'amategeko ashyirwe mu bikorwa byose binyura kuri regulator. Kugeza ubu ngubu dufite developer umwe ari gukora ahangaha, niwe wubatse ibi bikorwa remezo birimo iyi mihanda mubona, amashanyarazi, amazi ndetse n'ibikorwa byo gutunganya amazi y'imyanda, kubera yuko buri nzu yose iri ahangaha iri connected kuri sewage system imwe. Bivuze ngo amazi y'imyanda azakomoka muri ano mazu yose namara gutunganywa, amazi azagaruka yatunganyijwe niyo azakoreshwa mu kuzimya umuriro. Kugeza ubu ngubu ibikorwa remezo byose birimo, fibre optique zirimo, amarinye amwe mwayabonye hariya, amashanyarazi arahari, amazi arahari, ndetse ikiyongeyeho buri cyiza iyo inganda ziri hamwe nuko baba bafite icyo bita dedicated line. Amashanyarazi yabo ntabwo abura nkuko ayahandi abura. Amazi baba bafite amazi ahoraho ku buryo ahandi nubwo haba ikibazo cya shortage amazi akaba make. Tugomba gukora ku buryo abantu badashobora kubura amazi kubera ibikorwa bihakorerwa, kugira ngo hitwe special economic zone. Nuko abantu tubafata mu buryo buri special. Umushoramari wese uje mahanga ubushobozi bwe bumwemerera kuza, icyambere tumufasha nuko tumuha serivisi yihuse. Ahangaha aho wenda ahandi ushobora kubona nka construction permit wenda mu gihe cy'iminsi 15, ahangaha mu minsi 2 uba wayibonye. Kandi tugira icyo bita one stop center muri RDB, ku buryo ibibazo byose umushoramari afite birangirira ku meza, ku buryo niba akeneye afite serivisi muri immigration birangiriraho, niba ari serivisi ya customs birangiriraho, ku buryo umwe akemura ikibazo undi nawe ari gukemura ikindi n'undi akemura ikindi bigahita birangira. Iyo ufite ubushobozi bukwemerera kugura ikibanza cyangwa bukwemerera gukodesha warehouse, uba ufite ubushobozi, twe tuguha ibyangombwa. Harimo wenda icyo ntababwiye byafasha kugira ngo icyo kibazo gisubizwe, nuko hano abantu bigurira ibibanza bakiyubakira. N'ububatse warehouse kugira ngo zikodeshe, twebwe nka RDB ntabwo twinjira mu masezerano y'abagiye gukodesha. Gusa icyo dufasha, dutanga user license. Iyo winjiyemo hano uraza tukaguha ibyangombwa bikwemerera gukora, ariko uburyo bwo gukodesha ni hagati y'uwubatse warehouse n'uwo bakodesha. Okay, ndashaka kubaza kandi kabazo, hari limitation y'ibintu bikenewe gukorerwa hano mu nganda? Yego. Ni bihe? Wenda hari byinshi umuntu yavugamo aho ngaho, ariko wenda icy'ingenzi ni ukubabwira ko hari amabwiriza y'ibitemerewe gukorerwa amaha. Wenda umuntu yafata nk'urugero ruto rworoshye. Niba mu Rwanda tutemera gucuruza ibiyobyabwenge, ntabwo waza ngukoremo ibiyobyabwenge hano. Hano tugira icyo bita zoning. Buriya buri nganda zifite agace zigomba kujyamo. Hari ahagenewe imyenda turaza kuhabona, hari ahagenewe ibyo kurya turahabona, hari ahagenewe ibyo kubaka turahabona, hari ahagenewe imiti turahabona. Aho hantu hose harateganyijwe. Ntabwo tubivanga mu by'ukuri. Ibibanza birahari muri faze ya 2, kandi mu Rwanda dufite ahantu 9 twateganyije. Dufite ahantu muri Nyabihu, tukagira ahantu i Musanze, tukagira i Muhanga, tukagira Huye, tukagira Rusizi, tukagira Rwamagana, tukagira Nyagatare, tukagira Bugesera, tukagira na Gahanga. Rwanda rwagasabo rwuguruye amarembo we,
shenge ururagenda Rwanda rugari twatashye kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda twaje ngo tujye inama tujye imigambi we myiza yo kubaka u Rwanda Rwanda rugari twatashye kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda ibintu byose bikorerwa hano amaze gushyiraho formula ye byose byarangiye niba kuriya kw'indege bimaze guhaguruka yamara gufata attitude kandi kagahita kamwereka immediatement icyo kibazo aho kiri directement binjira muri software yacu a partir yo muri Swiss bagahita babona ikibazo iyi mashini ikuramo amabuye buri produit kigenda kiyungurura turebe gusa umurabo wabyaye aho bari mu mahanga we hose wahubatse u Rwanda Rwanda rugari twatashye kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda ni imbaraga n'umwete n'ubumenyi dutunze we mama tubitira abanyarwanda Rwanda rugari twatashye kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda Afurika na Amerika Aziya n'Uburayi we naho uzahasanga u Rwanda Rwanda rugari twatashye kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda Australia nkumva n'umuhungu ari kure cyane we naho uzahasanga u Rwanda Rwanda rugari twatashye kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda nahaye amajwi y'urwunge n'umurya w'izo ntanga we nabyo kubaka u Rwanda Rwanda rugari twatashye kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda Famarabu rero murareba ni uruganda ariko tujya kuba uruganda twari sosiyete yatangiye muri 2004 ducuruza ibikoresho byo kwa muganga ariko tukaba twari turi focalize cyane mu bikoreshwa muri laboratoire Famarabu rero ni ikigo kigizwe n'aba shareholders batatu nkaba ari jyewe Cécile Nkomeje hagarariye ikigo hakaba directeur commercial yitwa Siriac Buzangoga hakaba hari n'undi musanzwe muri kumwe muri diaspora ariwe Madame Jacqueline Karekezi nuko ubwo twatangiye dukora muri 2004 ducuruza ibyo bikoresho byo muri laboratoire ariko muri rusange n'ibyo mu bitaro en général muri medical en général tubitanga noneho tugeze muri 2014 twaricaye hamwe dutekereza ukuntu twiyagura bitewe na leta yacu ukuntu dukangurira kwigira kwiremamo icyizere kuzamura igihugu twaricaye hamwe turavuga ati koko dutinyuke ko leta iri kumwe natwe reka
turebe ukuntu twatera intambwe yindi nibwo rero twabyumvikanyeho turemeza ko tugiye gufungura uruganda rukora tube ziva ku tube zimwe zo kuvamo amaraso muri laboratoire n'ubundi twari dusanzwe tuzimporta tuzidistribua ariko tuzimporta none turavuga reka dutangije kuri izo tube no kuri flacon à urine na flacon à sel ubwo izo nizo mbese tube zibamo amoko nk'atanu niyo dukora none izo flacon à sel na flacon urine ubwo tumaze kubyumvikanaho twabuze ikibanza hano ni ukuri turashima leta kubera yuko deja muri iyo gahunda muri icyo gihe dufata icyemezo hari kugurishwa izi ploti ziri hano inganda zose ngo zizakorere hano nibwo twaguze ikibanza turangije muri 2014 tujya mu ngendo shuri tujya kwiga icyo gikorwa turi ko cyashoboka mu Rwanda twaragiye ko turi batatu turagenda turiga tubona dusanga koko ni ibintu bishoboka hakorwa business plan tubona rwose ni ibintu byashoboka muri kino gihugu nibwo rero muri 2015 umwaka wose twarubatse hano hari ishyamba hameze nabi pe ariko twahatunganyije turubaka birangirana n'umwaka wa 2015 ni ukuri dushima Imana dushima leta yacu yadufashije kugira ngo twinjire mu gikorwa kandi kikaba cyarabaye realite Made in Rwanda rero tuyirimo n'ejo bundi twabonye igikombe kuko birashimira cyane twebwe dukora ibikoresho byo kwa muganga ntabwo duteganya kwagura uruganda rwanyu zo kugira ngo ukore imiti twebwe cyane cyane ntabwo tujya muri drugs imiti ahubwo tujya muri medical devices niyo focus yacu ni naho tubona tunogeye kuko hari abandi bagiye kwinvestinga muri iyo ngibyo ikindi kandi bisaba imbaraga nyinshi cyane tukumva rero twebwe reka twifokase kuri ibyo ngicyo ni domaine tuzi kandi tumetiriza ku buryo ntacyo iyi ni faze ya mbere projet yacu faze ya kabiri dufite plot ya hectare imwe na magana ane twubatse ku cya gatatu dushobora dushyira ikibanza ubwo rero muri faze ya kabiri n'iya gatatu tuzazishyira ahagana hepfo kandi bitari kera mu myaka nk'itatu uyu mwaka rero ni ukuri byabaye nko kuratara no gutangira guproduza bikeya bya mbere twari dutegereje na certificat izo twari dufite ko niyo dupemeta no kwexporta none ubu ngubu aho tuvugira aha ngaha hashize nk'iminsi 3 tuyibonye muri concept ya East Africa turi muri medicine regulation and harmonization mwaba mwaratangiye gukorana n'inzego kugira ngo mumenyekane even beyond the boundaries dutangiye no kujya mu exhibitions twari Dar ushize tujyayo ikindi gikomeye ni uko buri mwaka hari exhibition ibera Nairobi yerekana ibyo kwa muganga uhereye umwaka tuzajya tujyayo ikindi dufite igihugu gidufasha kigashyiraho amategeko atuma na East African tuyijyamo kandi ikintu cyose gikorewe mu Rwanda no mu East African kikaba cyemewe ku buryo ikintu cya protectionism kigiye kuzajya kiba kuri ikintu cya Made in Rwanda ntabwo rero dufite ikibazo na kimwe cyo kujya gukompetinga challenge twari dufite niyo bashinwa bazana ibintu kubera ko bafite inganda zimaze imyaka 20 indi chance bafite uzi ko loan zabo bafatira gusa twebwe ni 16.25% amafaranga menshi ariko dufite natwe ibindi bintu leta dufasha ku buryo mu mwaka wa mbere wa kabiri tuzasafaringa ariko gatatu wa kane tumeze nk'abashinwa akabazo kanari guteka amatsiko mwamisabwa muri abaganga mufite background y'ubuganga nangwa ushobora gukora ibintu aba bombi je nize mu Butaliyani mvayo n'umu infirmière sage-femme nkaba narakoze imyaka myinshi ntashye mu Rwanda ndavuga oya ntabwo nakongera kandi gukora nk'yo reka
dutangire ikindi kintu kizima tuzamura igihugu natwe nuko twatekereje gutangira Jacqueline murabizi nawe ni domaine médicale ubwo monsieur ni commercial cyane ku ifaranga twatangiye ducuruza materiel médical noneho tugafokaliza cyane kuri laboratoire equipement de laboratoire ari reactif no turabikora hakaba na consomable dutekereje hari muri 2014 leta yacu nabivuze idukangurira kwiyagura kwiteza imbere kwigirira icyizere tukazamura igihugu natwe nibwo twicaye hamwe turavuga ati reka tujye mu nganda dukore inganda uruganda rukora bimwe mu byo twajyaga twemporta nuko twatangiye dukora abantu utu tuntu dukora ni utuntu bagushyira bafatira amaraso bagahita bajugunya East Africa ni consuminga miliyoni 72 z'abatubes kandi bakura hanze bose mu mwaka ahandi ziri uretse Mombasa n'Uganda narwo zitarafatika ahantu ruri ni hano mu Rwanda Kongo ntarwo Uganda ntarwo Tanzania ntarwo kereka South Africa uburyo rero uburyo rero nta kibazo dufite na kimwe cyo kuba twayira amaso hano turi ni ku ruganda Pharmalab dukora ibikoresho byo kwa muganga birimo amatibe bafatiramo amaraso hakaba n'udukombe bafatiramo echantillo z'imisarane n'inkari ahantu tubikorera ni ahantu hasukuye hagomba kuba hasukuye cyane niyo mpamvu ari umwuka winjiramo tugomba kubanza tukawutunganya cyane bihagije tugakuramo utuntu twose dushobora kwanduza ari n'amazi dukoresha tugomba kubanza kuyatunganya tugiye kubanza rero kureba ahantu dutunganyiriza umwuka naho dutunganyiriza amazi ni air handling unit ni cya cyumba dutunganyirizamo umwuka hano nk'uko nabibabwiye niho dutunganyiriza umwuka ugomba kujyamo imbere aho dukorera production umwuka uvuye hanze turawuyungurura tukawushyira kuri temperature nyayo hanyuma tukabona kuwohereza aho dukorera muri salle dukoreramo production izi installation zose mubona ni izikora ako kazi ko kuyungurura uwo mwuka hano rero ntabwo ari ukuyungurura umwuka gusa dufite na installation yo kudesinfecta dukoresheje uburyo bwa ozone kuvuga ngo hari duproduiza ozone nayo tukayohereza aho dukorera production kugira ngo twice utuntu tw'imyanda dushobora kuba turimo tubikora rimwe mu cyumweru iyo méthode ya désinfection par ozone ni méthode efficace ikoreshwa tugiye kureba installation ziyungurura amazi Okay, I'm sorry. Hano niho dutunganyiriza amazi dukoresha ku
kuyatunganya filtre inshuro nyinshi hanyuma tukaza no kuyadisitira kugira ngo tuyakoreshe. Iyi ni tank y'amazi asanzwe dufata muri rezo y'amazi wasac, akajyamo hano hanyuma tukayapompa akanyura mu mafilitire atandukanye. Hano ni amafilitire y'ubwoko butandukanye, ubwo tukagenzura ibipimo byayo, twarangiza akanyura muri filitire ya nyuma twita osmose inverse. Dukoresha metode ya osmose inverse, hanyuma amazi yatunganye akajya muri iyi tanki mubona hano. Ubwo mbere yuko ajya mu ruganda kugira ngo tuyakoreshe, anyura muri reyo y'ultraviolet kugira ngo nazo zidesinfecte, zice utundi tw'imyanda dushobora kuba turimo ahangaha. Hanyuma akagenda muri aya matiyo akajya mu ruganda mo imbere. Turakomeza. Aya mazi arava muri rezo utanga amazi asanzwe, hariya aba ari amazi asanzwe, ariko agasohoka ari amazi yatunganijwe agiye gukoreshwa nyine imbere muri laboratoire. Hari izindi chemicals se mukoresha kugira ngo zipurifire amazi? Tuzishyira muri amafiltre hariya, tuba tugomba gukontorora imyunyu irimo, harimo hariya hydroxide sodium hariya ijyamo, hanyuma n'umunyu wundi ujyamo. Umunyu usanzwe tugomba gukontorora ariko aho atunganizwa cyane ni muri seri y'amafiltre, ni filtration. Iyi unite ya hano ni unite ya microbiology, naho tugenzurira ko ibintu twakoze bidashobora kuba byanduye. Ntabwo twakwibagiza na cya cyambu giherutse gutahwa mu karere ka Kicukiro iza Masaka, icyambu cyo ku butaka habikwa ibicuruzwa, ari ibijya mu mahanga ari ibiva mu mahanga. Aho ngaho niho bikusanyirizwa byose. Twibagize n'imishinga ihari yo guteza abahinzi imbere, cyane cyane iyobowe n'urwego rwitwa NAEB, arirwo rushinzwe gufasha abahinzi kohereza ibicuruzwa byabo mu mahanga. Ibyo byose ni iterambere. Ntabwo nzi ko igihugu kigarukira ku mikindo gusa nk'uko bamwe bashaka kubyumvikanisha. Hari n'ibindi uretse ubushake buke cyangwa kwirengagiza nkana, ariko igihugu kiratera imbere mu ruhando rw'amahanga, biravugwa, biragaragara, biraboneka, ariko wa mugani ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera. Birababaje ko abanyarwanda, bamwe mu banyarwanda, aritwe twihandagaza ngo igihugu mu ntaho kiri, mu ntaho kijya. Ahubwo nkabakangurira guhaguruka no gufungura amaso kugira ngo barebe igikwiriye, dufatanye kubaka igihugu cyacu. Abagiye basura igihugu cyacu cyane cyane baturutse muri diaspora babonye kandi bagize amahirwe yo gutemberezwa igihugu, basura ibyo byiza nyaburanga, basura ibicumbi by'amateka y'igihugu cyacu, baboneraho n'umwanya wo kubaza ababayoboye ibyo bariho babereka. Reka tubakire mu ndake. Indake twabuze ikinyarwanda twayita, twasanze tugomba gukomeza tuyita indake cyangwa banka cyangwa bancaire mu gifaransa, mu cyongereza ni banka. Iyi ndake rero akaba ari indake ya Chairman of High Command
ari we His Excellency Karentire, icyo gihe yari umusirikare wari uyoboye ingabo zari ku rugamba rwo kubohora igihugu zitwaga RPA, nyuma ziza guhindukamo RDF zimaze kuba ingabo z'igihugu, mbere zari ingabo z'ishaka rya RPF. Hanyuma rero iyi ndake n'ubwoko bwa Ero cyangwa Ero shaped bunker mu cyongereza, ikaba ari indake iri administrative, niyo yakoresheje muri planning ariko nanone ayikoresha muri camouflage. Iyo tuvuze camouflage tuba tuvuze nk'ubwihisho, kuzijisha mu buryo butandukanye, kuko yarakeneye na security ye nk'umuntu wari uyoboye urugamba. Indake zigira communication lines ndende cyangwa n'ibyumba, ariko iyi ngiyi ni ukunguka iteye. Umurabo wabyaye aho bari mu mahanga we hose wabubatse u Rwanda. Rwanda rugari twataje kuri gakondo ngo dutanga umusanzu we wo kubaka u Rwanda. Inshuti bakunzi b'urubuga rw'amakuru n'ibitekerezo RNN, ndabashimiye by'umwihariko mfatanije na mugenzi wanjye Kagabo Theophile. Murabyiyumviye, mubonye amakuru twe twabateguriye ku iterambere ry'igihugu cyacu, twabasobanuriye kuri babanga mwabo, tubibutsa ko wambaye ikirezi atamenya ko kera, ariko turanabyemera ngo ntabyera ngo uti. Urugendo ruracyari rurerure nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika akomeza kubitubwira. Hari byinshi byo gukorwa kugira ngo igihugu cyacu tugitegurire ejo hazaza heza, dutegure urubyiruko rwacu, turutegurire umurage nyakuri, umurage usukuye. Niyo mpamvu dukomeza kubashishikariza ngo mushyireho akanya, mukurikire ibiganiro byacu, mudukunde, mudukundishe n'abandi, muduhe inama, mutwungure ibitekerezo, ariko za nama zanyu ntizibe inama zitagira uburere, nka zimwe cyangwa ibitekerezo bya bamwe tujya tubona, aho kutugira inama, aho kutwungura ibitekerezo, aho kutugorora aho twibeshye, ahubwo ubona batwifatiye ku gahanga bakagaragaza uburere bukeya batukana. Ibyo ntabwo ari indangagaciro z'umunyarwanda, ubyo mu muco wacu ntabwo bikwiye. Bakunzi b'urubuga rw'amakuru n'ibitekerezo, tubashimiye ko mwadukurikiye, kandi rwose tuzahora tubaha ikaze, turabanezerewe cyane. Ibitekerezo byanyu ni iby'agaciro. Muramutse mukomeje kwifuza kugira ibitekerezo, imirongo ni ya yindi. Murakoze, Uwiteka aho umugisha.